Bahikaze kuri igihe sport aha turi ni kuri Kigali Pele Stadium cyangwa se regional nkuko benshi bakunda kuyita turi ku myitozo ikipe ya APR na iti ya mbere yemereye abafana kugera ku kibuga abafana bo ni benshi cyane nkuko muri kubibona ni myitozo irimo abanyamahanga bose bashoboka ubu ngubu rero tukaba tugiye kwakira abanyamakuru benshi bagiye batandukanye batubwira uko imyitozo bagiye bayibona urebye ambiance raho ngaho akora abakunzi ba ikipe ya APR Football Club arabona ko ari aba nabafana bari bakumbuye ikipe yabo bari bakumbuye kwireba ariko ngira ngo icyarushijeho noneho icyabisembuye cyane nukongera kugaruka ko abanyamahanga muri ikipe ya APR Football Club urabona ko abafana bahashe kubirebera koko imbona nkubone ari nacyo mu byukuri umuntu yashimira ubuyobozi bwa ikipe ya APR ikipe isa nkaho abafana batayerukaga kuza kwitabira bangana gutya bishobora kuba byaranaterwaga naho APR isanzwe ikorera imyitozo y'ishorongi na ahantu mu byukuri abantu batagera ari benshi ariko bikanashingira cyane birumvikana kubatoza bayiruka muri ikipe ya APR bari barangajwe imbere na Adi mu myaka itambutse na abatoza mu byukuri ba bifuzaga bo cyangwa se bishimiraga gukoresha imyitozo nta mufana urimo bo bakavuga ko ari byo bibafasha ariko ngira ngo ni ikintu cyo kwishimira haba ari ku buyobozi bwa ekipe ya APR burangajwe imbere na Fandelishari haba ari kuri staff technique nshya irangajwe imbere na Thierry Froge ni ibintu byiza kongera ekipe kwereka abakunzi bayo kongera gutuma bayiyumvamo ni ibintu bigomba kuzabaherekeza rero kwera ko umurindi w'umufana hariho hose ku isi no ma ekipe menshi cyane akomeye ku isi turabizi tuzi akamaro k'umufana ahenshi bavuga ko ari umukinnyi wa 12 ngira ngo kuri ambiance rero nibe imyitozo abantu bangana gutya urabona ko stade kabisa twavuga ko yuzuye kugera nk'urwa 95% ku ijana ese je abone kuri Rayon Sport murewe nawe niyongeramo kuri Super Coupe bizabemeze gute ese championnat nitangira bizabemeze gute ngira ngo ambiance iri ku rwego rwo hejo hanyuma kse tugiye kubakinnyi mu kibuga mukanye bakomaga amashyi abantu bari kubona amasevu y'umunyezamu Pavel Nzira n'abandi bakinnyi batandukanye kuri tushe wagiye ubona abakinnyi bo wabavugaho iki cyangwa wababonye ute kuri imyitozo nibyo n'abakinnyi bakomeye guhera kuri experience y'umuzamu Pavel Nzira nkuko wabivugaga mukanye bari mu myitozo y'abazamu urabona ko mu by'ukuri arakora amasefu n'umutozo n'umuzamu ukomeye n'umuzamu wa ekipe nasionale ya Congo Brazzaville urabona ko akora ibintu n'aba bana ba Pierre ukabona baramwitegereza ukabona baramureba ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu nabyo ni motivation navuga kuri bano basore n'ubundi bari basanzwe bari mu izamu rya ekipe ya APR kwigira kuri experience ye kuko abakinnyi nk'aba ngaba buryo umukinnyi uri ku rwego rwo kuba yakinnye ekipe nasionale nk'iya Congo Buhaza n'aba bandi bose bagenda bahamagarwa mu ekipe yabo isaha n'isaha ashobora kuba yahindura ekipe akajya mu yindi ifite urwego rwisumbuyeho ese wa umukinnyi w'umunyarwanda cyane cyane azaba yaramwigiyeho iki icyo nicyo tuba turi muri rusange kubera ko abangaba isaha n'isaha bagenda birumvikana ariko wa umukinnyi w'umunyarwanda yageze icyo amwigiraho biranazamuka bikanatanga n'umusaruro bikagira n'icyo bifasha muri ekipe nasionale ngira ngo rero ni ikintu cyiza karite y'abakinnyi biganjemo abanyamahanga kuko nibo bantu batari bazi cyangwa babonaga bakina mu yandi ma ekipe n'abakinnyi beza mu bakoze kwera ko mu banyamahanga umunana APR ya yasinyishije hakoze batandatu gusa batakoze ni Benjamin Bienvenu umusore w'umudefenseur w'umunya Cameroon ndetse na Victor Mbaoma rutezamo abo w'umunya Nigeria nibo batagaragaye muri iyi myitozo ariko ngira ngo nibaza nabo bakajoininga group bakakorana imyitozo na bagenzi babo kugira ngo bazamure icyo kintu cya automatisme cyangwa se cyo kumenyerana urumva n'abakinnyi bashya baje basanga abanyarwanda hakenewe rero icyo kintu cyo kumenyerana niyo mpamvu ari gukora imyitozo kenshi kugira ngo bamenyerane kugira ngo batinyukane iyo automatisme nk'uko abanyamupira babyita izengira ngo rero ni ikintu cyo kwishimira muri rusange ni ekipe iri balanced ifite experience nk'uko n'umutoza Thierry Froge yabivuze mu kiganiro n'itangazamakuru haba abakinnyi b'abanyamahanga n'abakinnyi bafite karite nziza n'abanyarwanda nuko yavuze ko bafite karite nziza wenda abanyamahangaho ashobora kuziyongeraho akantu ka experience wenda no kumenyera amarushanwa cyane bijyanye n'ama ekipe bagiye bacamo ariko urebye karite y'abakinnyi mu by'ukuri baratanga icyizere urabireba hano mu myitozo ukabibona mu by'ukuri urabona ko ari abakinnyi beza batanga icyizere cy'ejo hazaza ikibazo cya nyuma iyi ekipe ukuyibonye imbaduko burya ngo uko umuntu atangiye bica amarenga yahugana urabona intego ifite zo kugera mu matsinda ya CAF Champions League cyangwa ya Champions League kuko byarahindutse nakongera kumanuka muri Confederation urabona byo bishoboka kuri uyu mwaka wa mbere ngira ngo ikigaragara nge natangira nshima ni initiative ni igitekerezo cya APR yagize cyo kongera gutekereza kugarura abanyamahanga kubera ko wabonaga
akamaro kabo bijanye nuko bitwaraga mu mikino cyane cyane ya CAF cyane cyane mu Champions League cyangwa muri mikino ya Afrika. Icya mbere ni igitekerezo kongera kubitekereza iyo ide niyo nashima kurusha wenda kubibonamo umusaruro. Ntabwo nahita mvuga ngo kuri uyu mwaka wa mbere nyuma y'imyaka 10 n'ingahe 12 ntabwo nahita mvuga ngo kuri uyu mwaka wa mbere mu by'ukuri wenda bizahita bigenda neza 100%. Ariko urebye igitekerezo cy'ubuyobozi bwa APR kongera gutekereza kuzana abanyamahanga bishobora kuhita bikunda ku mwaka wa mbere, ariko uko bagenda bamenyerana uko bagenda batinyuka mu by'ukuri bigashobora kuba byatanga icyizere wenda nko mu yindi myaka yahita ikurikiraho. Igitekerezo mu by'ukuri initiative njye niyo nashima, ariko kuri uyu mwaka wa mbere ni ukuvuga ngo ni umwaka wa introduction, niko nabivuga, ni umwaka wo gusa nk'aho bishakisha kongera kureba, ni umwaka wo gutinyuka bakongera bakareba ko byashoboka. Ariko projet yo navuga ko ari nziza muri rusange, bashobora kubikora kubera ko karite barayifite. APR ikintu ishobora kuzarusha andi makipe ni effectif, byo abanyamupira bita effectif ni ukuvuga ngo ni ubwinshi bw'abakinnyi ariko bikanajyana na karite y'abakinnyi. Urebye abanyamahanga baje, urebye aho bahasanze bano bana b'abanyarwanda champion enye bari bazitwaye bikurikiranya, nabo bari abakinnyi beza, hiyongereyemo abandi beza, haba arabazajya babanza mu kibuga, haba arabazajya baba bari hano kuri bantu sho basimbura babo, nabo ni beza. Ikintu rero shobora kuzakora kikaba ka difference ni ikintu cya effective, abakinnyi ni benshi kandi bafite karite nziza hafi ya bose. Imyitozo impaye isura yuko abakunzi ba APR bari bayikumbuye, ikipe yari kumbuye muri rusange. Duhere wenda kuvuga ngo hashize igihe kinini abanyamahanga batari muri club, ibyo bwabyo iyo ni igikorwa cya mbere gituma abafana biyongera. Ikindi cya kabiri gituma abafana biyongera kuri stade ni uko imyitozo yari isanzwe ibera Rulindo Ishorongi, ntabwo ari uwo ari we wese biba bimworoheye kujyayo kuko ni inzira yego itoroshye, ariko n'ubundi sometimes ntabwo yabaga ari open, ari kuri buri wese ugomba kujya. Hari iminsi wenda runaka bari baratanze bitewe na gahunda z'umutoza. Muri rusange rero navuga ko imyitozo ya none ni imyitozo yagenze neza mu maso yanjye, kubera ko abakinnyi 6-8 b'abanyamahanga baguzwe bose barahari, nuvuga ngo nka 90% abakinnyi barahari. Iki cyo bivuze ni ikintu kuvuga ngo ekipe yatangiye kugira automatisme cyangwa se kumenyerana, nubwo iminota mike bakoreye aha ngaha utabara nk'uko kumenyerana. Kwari ukwereka aba bafana yuko club ihari, kwereka abakunzi bayo ko abakinnyi bakuru baje, abakinnyi bari bategerejwe abanyamahanga bahageze. Icyo nicyo navuga. Iyi ndi sura ni gushyira hamwe kwa ekipe, habe ku bakinnyi, habe ku bayobozi, hamwe ku bafana. Ibyo byicuko ari bitatu mu mupira w'amaguru biragendana, ariko uyu munsi byose byagaragaye bihari kandi amango ku bwinshi ku buyobozi bw'ikipe guhera kuri fan chairman yarahari, ukagera wenda no kubashinzwe n'amafaranga n'abari bose muri staff technique ya club, noneho nk'abatoza nabo barahari, abafana nabo barahari, abakinnyi barahari, nubwo ngo za nzego eshatu zose z'ikipe zose zirahari. Ubona ko ari umunsi wa mbere utanze isura nziza, utanze icyizere ku bakunzi b'ikipe ya APR, ari abari hano n'abatari hano, umuntu yabaha icyizere ko bimeze neza. Ntabwo n'umutekinisiye nibaza ko wenda imyitozo bakoze ntabwo wahita uvuga ngo yari kuri uru rwego, ariko ntabwo ari abakinnyi babi. Duhereye ku kijyanye na profile na background CV zabo, n'abakinnyi beza mu kibuga touch indwe cyangwa se ku mupira nka gusubiza, ibyo n'umukinnyi wese ukina division yabikora, ariko bwa bwenge na bya bindi byose ntabwo babigaragaje uyu munsi. Ariko imyitozo mike y'ibanzi igaragaye ahangaha igaragaje ko ari imyitozo perfect, yagenze neza, ntawe ugizemo imvune. Abo bakinnyi rero kuvuga guhanahana na bagenzi babo, babonaga ko ari ibintu biri gukorwa, by'umwihariko n'ababonye n'umunyezamu Pavel Nzira uvuye muri Congo Brazzaville, ni umwe mu bakinnyi bishimiwe bitewe na saves yagiye akora ubwo bari mu myitozo n'abanyezamu, we navuga ngo ari we ugaragaje iyo skills cyangwa se ubwo bumenyi n'ubwo ugaragaje. Ariko abandi bahanahanaga babona ko ari touch no kurisivinga no gutanga baro, ni ibintu byakorwa na buri wese, urabona ko ari umukino uzaba ushingiye cyane kuri tic-tac mu myitozo igaragaye. Ariko burya umukino ugendana n'iby'umutoza yateguye, ariko cyane cyane opponents cyangwa se uwo bazahura, uwo bazahura ni uguha ritme y'umukino. Ushobora gupanga ukavuga uti turakoresha hano abakinnyi bane n'urugero wenda mu kibuga hagati, ariko ugasanga ikipe ntabwo ikoresha hagati, irakoresha impande, bikanwa ko hagati uhafungurwa ukoresha impande. Ibyo rero
izo application ntago zikora uyu munsi ntago zikoze uyu munsi ariko in general mu bigaragara ni equipe mbona ko byagenze neza.